Umucamanza mukuru w'ingegera, nkaba ninjiye mu rukiko. Mbere na mbere, utwo dutsiko bari kuvuga, nta gatsiko na kamwe umuhungu wa Gatanazi ndimo. Wa mugani, ndaba ntari mu gatsiko, ndaba ntari no mu kimina ngo njye mu dutsiko. Kandi icyo nzi 100%, imihirimbiri yose yagendeye mu kigare, yagendeye mu kigare, kuko hari ingegera ushobora kubaza ngo "Big Energy bisobanuye iki?" Ntanagusa ntanakubwira. Hari n'ingegera zizi ko Big Energy ari ibiryo by'abazungu bishyushye. Njyewe rwose ayo matiku yanyu sinyarimo. Umuhungu wa Gatanazi, amatiku muyanshiramo nzabakubita imyuko yo kunda. Njyewe ntabwo njya nkina, nta gatsiko ndimo kama, nta gatsiko ndimo. Icyo nzi cyo nuko nkunda Yago, nkunda ibyo akora, ndamushi.